imihanda yacu irimo ibibazo ku bintu bijyanye n'ibyo by'ibyapa kuko ntabwo umuntu yagendera muri 60 ngo azagere Rusizi ntabwo bishoboka ntabwo byakunda rwose byibiritwe no kugenda n'amaguru Planet TV show abaturage igihe yiyamamazaga ndaza kubaza ibintu bijyanye n'ibikorwa remezo cyane cyane ni yari iri muri pledge z'umukuru w'igihugu yashoboye gukorwa ku kihe kigero en terme de pourcentage kuko nzi ko hari ibintu bijyanye na covid byaje bigakoma imbere imishinga myinshi yari iri en cours ariko hakagenda haba relocation ya budget kugira ngo abantu bashyire priority aho zagombaga kujya kuko ibyo twakora byose twagomba kuba dufite ubuzima ibyo ngibyo tukaba tubizi no preno act ariko hari ibindi bijyanye n'imihanda tujya tubona hano muri park aha muri mutwe w'abadepite bivuga buri munsi hari nibyo natwe twibonera haravugwa imihanda isondekwa batubwiye umubare w'imihanda yakozwe ariko yakozwe ku kihe kigero ubuziranenge bwayo bwaba buri ku kihe gipimo simbizi hari iyo twagiye tubona ikorwa bugacya bayibomo Yesu ubwa mbere tubiganira n'abaminisitiri babishinzwe abo muri RTDA n'abandi ndetse no mu mujyi wa Kigali rimwe igisubizo kikaba kutubwira ngo ariko uyu muhanda ngo natwe tuzi ko ufite ibibazo ngo nta nubwo turawakira officially ngo ntiturawakira ntimurawakira ariko urakoreshwa uragendaho n'amafaranga rimwe bakatubwira ngo ariko uyu muhanda ngo ni grance ni nk'aho batubwiye ngo nubwo byaba bikoze nabi n'iby'ubuntu nta kibazo njye ni uko mbyumva ariko tukavuga ngo ubundi nanone tukabona imihanda ni mito urahura n'umuntu rwose ubwa retroviseri zigakoranaho twagira ngo ni imihanda ya kera ariko turabibona no muri imihanda mishya irimo gukorwa ibipimo standard ni izihe ntabwo ndi engineer ntabwo ari njye wize ibintu by'imihanda nyakuwa PM nashaka kubaza hanyuma nyine muri ibyo by'imihanda ukareba ibyapa mu muhanda hari aho ubona icyapa cya 80 cyangwa icya 60 ntumenye aho kirangirira ngo winjire mu kindi cyangwa se icyapa cya 80 kigakurikirwa n'icya 60 ntabwo imodoka ifite amafaranga nk'ay'imbwa buriya byanga bikunda niba imodoka iri muri 80 iyo uvuye mu cyapa cya 80 winjira mu cya 60 ibyo bintu mwese mutwara imodoka ibyo bintu byica brake pad byica ama plaquette ahandi twagiye tubona mu bihugu namwe mwabaye nyakubahwa PM hagati y'icyapa cya 60 n'icya 80 bashyiramo icyapa cya 70 noneho bagashyiramo marije dorere ku buryo umuntu waba ari muri 70 aba atararenze umuvuduko hano rero icyapa urava muri 80 ukurikiranye na 60 inyuma y'icyapa cya 80 hari kamera y'umupolisi iri mu matoki cya mu gihuru kamera nayo ntikwiye kuba mu gihuru cyangwa mu masaka ntabwo bishoboka kuko turabibona kenshi kuko kamera akamaro kayo ni ugukumira impanuka ntabwo ibyaha kamera ntabwo ari source of income no ikwiye kujya ahantu hagaragara turashimira polisi kuko bashyizeho ibyapa bibwira abantu ko kamera ihari kamera ahead ariko ibyo biri kuri za kamera ziri fixed ariko izi zikomeza kujya mu myumbati ntabwo tumenye aho ziri hanyuma nkirangiza nagira ngo PM nyakubahwa muze kutubwira proje yiswe Kigali bakozi banyakubahwa abasenateri ikintu kijyanye na nibura ry'amazi mu gihugu rimwe turavuga ngo amazi ni menshi amazi aradusenyera ariko wajya kureba mu bindi bihugu bagira uburyo bwo kurisayikoringa amazi yakoreshejwe hanyuma akaba yagaruka gukoreshwa ibindi bintu byankenerwa bya buri munsi hano umuntu woza imodoka iwe akoresha amazi y'abasaka umuntu uvomera indabo ni wasaka kuko nta handi wayakura rimwe nta mazi dufite ubundi ni menshi aradusenyera so hari uburyo harabura iki kugira ngo hakorwe inyigo murebe na tekinoloji yakoreshwa kugira ngo aya mazi ajye agira ahantu ayoborwa abe recycled agaruke gukoreshwa ibindi bintu kuko mu Buholandi niho nabibonye no muri za Singapore aho bayita new water kongera agakoreshwa kananyobwa mwazareba niba iyo tekinoloji ishoboka so ngifite umunota umwe usigaye ibyavuzwe nyakubahwa PM mwazareba ukuntu mushyiraho equipe technique kuko uwavuze iby'ibyapa ntabwo ari polisi buri ikora ibyapa mu muhanda bishyirwamo na RTDA
niba atari byo muraza kutubwira harabo usanga bashyize icyapa cya 80 atari ho gikuye kujya ugasanga harabo bashyize icya 60 naho kidakuye kujya bagashyira icyapa ku muhanda bakandikaho ngo danger dukwa mu kugenda muri uwo muhanda twagiye tubyerekana mukuye ku mapinga igihugu cyose iyo danger ukabwira umuntu yariyo hari ibintu abantu bakuru ukabona barakora ibintu batize sincere speaking nyakubahwa PM rwose niba ari yaratigiye na police n'abandi ba engineers n'abatekinisiye baturebera imihanda yacu ibibazo birimo n'ubukerereza rwose ni byinshi twarabibonye twagiye mu gihugu hose imihanda yacu irimo ibibazo ku bintu bijyanye n'ibyo by'ibyapa kuko ntabwo umuntu yagendera muri 60 ngo azagire ubusizi ntabwo bishoboka ntabwo byakunda rwose byibiritwe no kugenda n'amaguru narakoze nyakubahwa speak nakoze neza ibyari yo turajya kubaza ibyari byo ikizami gitwara amezi 6 ubwo ntakene kumenya niba bikwiye cyangwa bidakwiye biza kuduha amakuru turakurikira tubaze ibyo nuko bikorwa kandi turabikurikirana vuba hanyuma avuze ku mutekano mu muhanda honorable Hindura avuga ibijyanye n'ibyapa biri mu muhanda ngira ngo honorable Evode yamfashije kubisubiza ibyapa ntabwo kubona police ubundi ibyapa kubona abakora umuhanda kubona minifura na RTD through RTD ikoresha RTD ikora imihanda police ijya mu muhanda kuri enforcement ikora ko wabyubahirije ariko ntabwo ari tera ibyapa ubundi inzego z'u Rwanda zirafatanya ariko ubundi icyapa ibyapa umuhanda abantu bakora umuhanda bashyira amatara bagashyiramo ibyapa hakaba hari amategeko amwe yakurikizwa umuhanda unyuze muri centre y'ubucuruzi umuhanda unyuze ku kigo cy'ishuri cyangwa ku bitaro hari speed yagenwe umuhanda urimo ikorosi ibyo ni sharp corner ikorosi rifunze cyane hari na speed limit itegeko ryacu u Rwanda ryemera ko itarengwa mu gihugu hose naryo batumwe n'abatuye bakoreshaje dukwiye kurivugurura ariko icyo nemera ni kimwe nuko twigeze gukora ibiganiro binyuranye kuri uko twavugurura ibyapa mu muhanda ndetse n'ubungira ngo bacye kuzazana mu nteko mu gihe kiri imbere ribivugaho noneho ariko dusaba ko igihe iyo legal instrument itarahinduka hari ibyapa bimwe byabikozwe kuko byo bidasaba itegeko icyo wenda icyo wenda ni speed nini ishoboka mu gihugu ariko uburyo ibyapa bikorwa 60, 80, 70 ngira na honorable Evode yabajeho mbere byo kugwa na RTD ubwo ni minisiteri ishinzwe infrastructure turajya kureba dusanze bidakoze neza abantu babisubiremo icyo ni kiba cya tekinike dusanze ari abantu navuze ngo ugende muri 80 kandi ari imbere y'ishuri akaba ugenda muri 40 bihinduke dusanze bakoze na data way around bakaba ngo ugende muri 60 kandi ari ku 80 uri muhanda ureba kure ibyo byahinduka so icyo ndakora n'ubwo ngo utake note turabyandika tujye kureba n'inzego zibishinzwe nibwo twahindura ibyapa twakora ibyapa bikwiranye n'imihanda yacu aho umuhanda ari mubi cyane birigaragaza aho ari mwiza ushobora kugenda nabyo birigaragaza mu by'ukuri ibintu biri tekinike bitakaye binatera ikibazo kuko ibyapa uko bitegwa mu buryo buri standard ku isi yose hari principe bagenda batera ibyapa ubwo turajya kubona nabyo turafata notes tujye kureba icyaba kitagenda neza n'ingero watanze ubwo uti kuva Musanze ujya Rubavu hari uko bimeze ariko wava Musanze i Kigali bikaba bimeze ukundi so turajya kubikurikirana n'inzego zibishinzwe ku cya kamera mwigeze kubaza ubwo kamera ni ya polisi nubwo tubitandukanye ibyapa biterwa na minefura ariko kamera ni ya polisi ubwo polisi natuye kuvuga no turi bavuze ngo kamera biri mu gihuru turaza kureba niba kuri ahantu hatagaragara reka byose dufate no tugende tujye kubiganira neza kuko burya tuganira ibibazo nk'ibi ngibi ariko niba byaranakozwe intention yari ukugira ngo amafaranga oya ko ari ukugira ngo turwanye impanuka mu muhanda kandi zaranagabanyutse kuko imibare turayifite ari igihe twapfushaga abantu barenga 14 mu cyumweru kimwe kubera impanuka ziri mu mihanda noneho kamera ziraza ariko haramutse dusanze ari kamera tekinikali ziteye nabi wenda kamera ikaba ite ahantu idafashe icyo agomba gufasha rwose ndabibemere ko turajya kubiganira n'inzego tukabikosora ko ni ku nyungu zacu twese hanyuma honorable Gregorius we yavuze ngo yakoze rwose mumbabare mwanza ntayinumvishe neza ikibazo cyawe nanjye ndisegura naracyumvishe nayo nagize ngo nyakubahwa honorable Gregorius nagize ngo uravuga ko 40% 40% dutanga ari make twayarenze ariko niba uri kureba noneho kongera
asiyete y'ibihingwa cyangwa amatungo abarwa ibyo minisitiri w'ubuhinzi afata none tuzagenda tubirebe tunebe igishoboka naho bwose ibyo none cyose kirumvikanye turafata note kandi mwakoze mwabure gweze kuduya precision hanyuma uvuga uti bikangura ubukangurambaga ku bigo bikora assurance yo mu buhinzi n'ubworozi nibyo buriya ntabwo bimeze ubworozi gusa niba wajya no ku mamoto hari ibyo bitakira amamoto ibyo Planet